Triangle de Bermuda, agace k'amayobera ku isi. Iyi si dutuye igizwe n'amabanga menshi. Hari byinshi uzumva birenga ibitekerezo byawe, gusa hari ibindi byagerageje gusobanurwa n'abahanga batandukanye. Ni kenshi wajya wumva ibivuga kuri aka gace ka mpande eshatu ya Bermuda. Biranashoboka ko ari ubwa mbere ukumvise. Ni kuki kano gace kavugwa cyane? Indege, amato, abantu bahaburira biterwa n'iki? Ese koko muri kariya gace hari imbaraga zidasanzwe? Aka gace gaherereye mu nyanja Atlantique, kagizwe ahanini n'amazi. Iyi mpande eshatu ikorwaho n'uduce dutatu ari two Miami muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, San Juan muri Puerto Rico, ndetse n'ikirwa cya Bermuda kitirirwa iyi mpande eshatu. Bivugwa ko aka gace kavumbuwe na Juan de Bermude muri 1515 ubwo yavumburaga ibirwa bya Archipel. Aka gace gakunda kunyurwamo n'indege z'ubucuruzi, iz'abantu ku giti cyabo, ndetse n'amato biba bijya ndetse binava muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no mu birwa bya Caribbean. Gusa nubwo aka gace kamaze kumenyekana gutyo, nta na rimwe karigera kagaragazwa ku ikarita y'isi. Mu kinyejana gishize abantu barenga 1000 bazimiriye muri kariya gace. Buri mwaka indege enye n'amato 20 bizimirira muri aka gace. Amateka y'ibura ry'indege, amato n'abantu babaga babitwaye. Iyi mpande eshatu kandi izwiho kwitwa iya Sekibi, Devil's Triangle. Indege, amato bihazimirira byaba biterwa n'imbaraga zirenze imyumvire y'ikiremwa muntu, kuko nta n'ibisigazwa by'ibihazimiriye bibasha kugaragara. Amato, indege byazimiriye muri kariya gace, wabivuga bukira bugacya. Gusa hari ibyamenyekanye kurusha ibindi. Mu gihe cy'intambara ya mbere n'iya kabiri z'isi yose, amato n'indege byagiye bizimirira muri kariya gace. Mu bizwi cyane twavuga harimo US Cyclops, ubwato bw'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirwanira mu mazi, bwazimiriye muri kariya gace ku wa 4 Werurwe mu 1918 ubwo bwavaga mu birwa bya Barbados butwaye amatoni menshi ya manganese. Douglas DC-3, iyi ndege nayo yazimiye ku 28 Ukuboza mu mwaka w'1948. Flight 19. Izi ni indege 5 zari mu myitozo, nazo zizimirira mu gace gaherereye iriya mpande eshatu. Zazimiye ku wa 5 Ukuboza mu 1945 ubwo zari gukoreshwa mu myitozo ya gisirikare. Indi ndege yarimo abantu 13 yoherejwe kuzishaka, gusa nayo iburirwa irengero. Gusa mbere yo kuzimira, wari uyitwaye yavuze ko yabonaga ibintu byose byahindutse mu buryo budasanzwe. Kubura kw'izi ndege zari zikomeye cyane muri kiriya gihe byatumye abantu batangira kwibaza ikintu cyaba kiri muri Triangle de Bermuda. Nubwo izimira ry'indege n'amato muri kariya gace byitirirwa imbaraga z'umwijima, abahanga bagiye bagaragaza impamvu zumvikana zishobora kuba zitera irengero ry'abatari bake bageze muri kariya gace, nk'uko umwanditsi Larry Kush abivuga. Zimwe mu mpamvu zavuzwe ni imiyaga idasanzwe iboneka muri kariya gace k'inyanja, aho bivuga ko iba ifite ingufu nyinshi cyane, gifitemo ubushobozi bwo guhindura icyerekezo cy'amato n'indege bihanyuze, ku buryo kuba byahazimirira bidakwiye gushakirwa izindi mpamvu. Methane Hyded, bivugwa ko ku ndiba ya kariya gace haboneka gazi metane, bagakeka ko ari ikurura ibihanyuze mu gihe yazamutse hejuru y'amazi. Ariko byagaragaye ko mu myaka 1000 ishize gazi itigeze izamuka iva ku ndiba y'inyanja. Nubwo bimeze bityo, iyo ikinyabiziga gitwarwa na moteri kigeze muri kariya gace, compass yerekana icyerekezo cy'amajyaruguru ntikora neza. Indege cyangwa ubwato bukihagera, utwuma twerekana icyerekezo turekeraho gukora, nk'uko tubikesha urubuga www.thesun.co.uk. Hari abavuga ko izimira ry'ayo mato n'indege byaba biterwa na tekinoloji yabaga mu kirwa cya Atlantis cyahoze muri ako gace. Ariko abahanga bagaragaje ko icyo kirwa kitigeze kibaho. Nta wakwemeza cyangwa ngo ahakane ko izimira riterwa n'imbaraga zidasanzwe, ariko nanone ibisobanuro bifite ishingiro ndetse byumvikana mu buzima busanzwe byaratanzwe. Uretse ko kariya gace kataza no ku rutonde rw'ahantu hakomorera amato kuhagenda. Mwakoze kudukurikirana. Njye nari Jabo Divin Paracle.